Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. You're never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Pieces is a form of art. You're never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Nakumiro. Abakobwa baragwira. Yababa we. Tuza noneho yakuviriya. Oya, ntagende. Ntagende agize amahirwe rwose. Ariko nawe yari yatujujubije buriya ntukine. Sinzi impamvu utabona ko byari bikomeye. Ariko se buri ubona atarakoraga. Wakwihangana kugira akantu kawe. Oya, ntazagaruka. Ubuse turabwirwa cyangwa turabwana? Oya, ntazagaruka ni umugaruye. Tumugaruye na rusatsi yagaruka aha. Ni wowe. Ariko se buriya bamenyanye gute? Umva simbizi. Buriya abantu bahuriye. Numbaze simbizi rwose simbizi. Ntabwo byoroshye. Nzaza mbikora. Abana ntibaza mbibaha, abarimu bagira ngo ni ikaramu mbatije byahera kagasa. Nzaza mbikora ikitanyishyura nyereka. Nta bintu byinshi. Kuko se waraza aryarira ko numva yatinze. Ahubwo mama, imyenda yanjye y'ishuri n'inkweto byarashize byose, kandi no ku ishuri barimo barazituma amafaranga yo kurya. Byose nibyo ubibwira, urabibwira so. Gisangira amafaranga. Uvuze ngo kishaka. Subiramo ibyo uvuze. Ku ishuri badutumye amafaranga yo kurya, kandi n'imyenda yanjye y'ishuri ntabwo ikinkwira, n'inkweto ntabwo zikinkwira neza. None se kuko ko ntacyo umusubiza umwana kandi akubwiye ikibazo afite? Kandi icyorezo cyateye urugo rwanjye wakigoryiwe kwa Kanura. Uzi yuko ari ugiye kunkenesha. Nzajya nkwishingira buri kimwe cyose, ibyo biryo uriye biguza ngahe. Ikaramu yashize ni makangaza, inkweto zashize ni makangaza, ibyo kurya ngo ku ishuri. Umva, ujye urya ugeza kandi ugumye wambara iyo ngiyo. Nzakugurira indi myenda ari uko uyu mwaka ushize. Karakara kagira impuhwe za kibyeyi. Ese turende ngo ndi ibibazo. Nuko uvuze Mari. Umva, ntuzaneho iby'impuhwe, uri kumva? Na nyina yaragitaye ngo ni njyewe uzajya wirirwa ibyo bibazo by'icyo kigoryi. None se mama wanjye rero ngo nzamusanga? Umva agasuzuguro. Niko sha nsigaye mvuga ukansubiza. Nene mama uzamusange mugezi wa Rushongo. Makanga, nukuvuze? Urahindura. Umwana wanjye naho wamushize? Urahindura. Mbega kumiro. None se mama, yakaye yanjye iri hehe? Ikahise kandi yigenda ita ko nanjye nagowe. Ya yindi nayo nazanye. Ya yindi wanyitse ugiye kuyisoma. Njyewe? Yewe umva, nayisize hahandi twari turi. Ntumbaza ahantu iri rwose. Ugenda uhigire hahandi twari turi. Ese yari yanditsemo ibiki? Yari yanditsemo ibiki? Naragiye yanjye gusura kwa Elisa, nibona ko maze yari yanditseho izina rya papa. Ndangije ndayitora. Warabye neza? Ndakwihiga. Genda uyihige vuba vuba. Iruka. Sina. Kwa niryo ra? Ngo yanditseho izina ryanjye? Ubwo si byo ni ibiki? Reka turebe. Nahita menya ko uramwaraza ubwenge. Simbwira. Yewe, uzi ko ari ibyo? Akira, akira areba nawe. Ngo urubanza rwa Mukangaza. Niko byanditse. Niyo tariki 20 z'ukwa 8 2019. Impamvu ubukode bw'urutoki. Ariko niko ji iyi kayi wayikuye? Naragiye noneho ndagenda nyibona ku meza. Noneho nanjye kugira ngo batambona mpita nyihisha, mpita nyijya ameza yawe. Ubwo wayitwaye ute? Ku meza yawe naragiye mpita nyifata, mpita nyishyiramo aha ngaha maze mpita nza nayihisha. Sinakubwiye bimwe byo kwirirwa zera kwiwe, aho ni hehe? Gusa kumva atazuganye. Ni hariya hirya mu baturanyi bacu baherutse kwimuka vuba baje. Ntiwumva, umva noneho kuva waba ukoze igikorwa cy'abagabo. Koko. Umva azi ubwenge rwose. Noneho ya myenda Mari, noneho ugenda uyimugurira. Umva ahubwo akira yambaye kuko ndakuzi rwose nawe. Sinarenge guhaye ugenda ukoremo. Oya urongera yandi imyenda irahenze. Kwa Rusatsi. Ubu se noneho aratubwira iki? Kayi turayibonye. Aratubwira iki koko Mari? Oya ahubwo nubwo sigara dupanga ukuntu ruriya rubanza twarwica ubu nako rwapfuye. Azaturegesha iki? Ahubwo se noneho agomba kuduha iki? Hejuru y'agasuzuguro ke agenda dusebya ngo ngiye ngo Makangaza ngo twarakode. Ubu se sareka avuga ngo iki? Umva ni ngende rwose. Byaragiye ubu ubu tugiye kugarama noneho. Dutinze tutaburanye. Kujya ngenda ameze nte. Ariko witonde. Witonde. Uzari ikibazo gisigaye. Ku rubanza rwose turatsinze tutaburanye. Yego ko mana ri amakuru. Hano nari mazi. Cyane amakuru. Kwabuze. Ntabwo Nawe Akazi karagenda rero. Karagenda. Njye niboneye undi mu boss. Umubosi se nyabakira utamakanga? Makangaza yakoresha akazi kenshi, nta kintu ahemba. Uriya mushahara Makangaza ni ikintu wakugezaho. Kubera iki se uzakingezaho? Amafaranga ya Makangaza ntagwira, kandi abakubwira ngo Aragwira, ahubwo rekera, ahubwo wowe uzagaruke. Nzabakorera bombi, ariko Makangaza azamuha umwanya muto, nikorera na boss uhemba neza. Uhemba neza se n'ubundi uzagenda rwose ko wagiye. Umva, none se nta muzigo se ufite? Ngume n'ikira abapampe banjye. Iyo mfite irabazi ntabwo nayiguha. Irabazi se gutama yo nadukereye? Aya ntabwo natuguha. Mu kanya Nginde? Fofo arabinzaniye. Fofo? Fofo se ari inaha? Ari inaha, ko wikanze se? Ntabwo nikanze. Fofo se yaje ryari? Yaraje ejo bundi. Yazanye se umuzigo Makangaza? Yarawuzanye. Ubwo wowe waracitswe, nushaka kuva kuri uwo mubosi wabwo se wowe utangiye gusaba kunsaba akumariye. Oya, ariko ntacyo, reka ngende Fofo atansanga hano. Ntacyo pe. Nzakubwira pe. Sawa sawa. Ngize amahirwe agatara kanjye nari narakubuze. Umva, ndaje ngushyiramo peteroli. Iyi ndurabona imaze amezi angahe? Imaze amezi angahe? Ndase se nawe uko uzabigenza? Shyira hano uko nzabigenza. Se nawe sikuza ko Makangaza. Nakubwiye ko Makangaza agomba kumpa amafaranga nawe ukayampa. Wambabariye ko. Shyira vuba cyane. Shyira umuhanda wose wuzuye abantu. Abantu nyine nibyo washatse. Umva basi shaka ahantu heza tubiganireho. Ntabyo ahantu heza. Urushye ikibazo. Ndashaka amafaranga. Ryari. Ni basi mu kwa gatandatu nzayaguha. Oya, nabyo mu kwa gatandatu. Shyira hano amafaranga. Gira vuba. Reka dushaka ahantu. Ntabyo ahantu hiki. Ntabyo kukuba umuhanda wose wuzuye abantu. Basi reka dushaka ahantu heza tubiganireho. Tworoshye ikibazo wanjye. Uzayampa ryari? Mu kwa gatandatu. Mu kwa gatandatu. Ngaho rero tugende. Nagaruko. Afite iki cyiza kundusha? Yambaye neza kundusha. Yambaye neza kundusha. Ntabwo ibyo ubu usuriye wamurebaga hiki. Ntabwo uri kumva ibyo ndi kukubwira, uri gukomeza umuro. Nese sinakubwiye ko wereba Makangaza mukire hiyo ndari kuvuga. Makangaza inda ni ya Makangaza cyangwa ni yawe? Si Imana ngize Imana ebyiri. Nari narakubuze agatado wawe, none ngize amahirwe ndakubonye. Ndaje ushyiremo peteroli iri ngiri, ndaje ndibika sinzongera no kuryakura kuko arimarira peteroli cyane. Kuva mbonye agatadowa kanjye iri ryari rigiye kumaraho amafaranga, se bati nkuremo urutambi mbarirwa nshyira oya, ariko ndaje nkoresha uru nguru. Mva Mana urakoze, kangaka na kera kose niko karonderezaga peteroli. Nishaka nyimariremo kuko ntago wenzongera kugukenera wataba. Kera ko umuntu ufite amafaranga niwe wakwiteza. Yewe Imana irakoze rwose, sinabona uko mvuga. Ndabe yuko kagihumeka yawe kandi narabuze. Imana ishimwe ihimbazwe habwe icyubahiro. Use koko nagushimira nte Mana? Umva Imana ihabwe icyubahiro. Koma, ibyo bintu biracyaho koko? Reka. Yego mwana wa nkwereke. Banza nyisurize. Wina wirebe. Muraho neza mwana wa. Muraho. Komera. Ibintu biracyabaho. Mbiheruka kera. Mwana wanjye. Murakoze mama, muraho. Ya, nanezerewe ubusa. Reka ibyo bintu bireke nibi rwose. Ariko mbega we. Uraza amafaranga iri tara rigutwara kuri peteroli. Reka. Natomboye kagatazo wakanjye. Ashwi, ibyo byangiza ubuzima ahubwo reka nze. Mwereka agafilime gato hano ureba. Mwikora kwa makangaza. Noneho mbe nkajimije ka gatara kanjye. Uzi ukuntu mu mujyi ari heza. Kaza nkwereke. Kagira inkuru. Uko bizinye biri kunya mu maso. Ndacana amashini. Ndaje nabaye nkajimije. Ariko mwana wanjye ntuzakambuza. Ntabwo uzakambuza ahubwo ngize amahirwe rwose. Umva gatomboye ntabwo uzakambuza. Nazo mutabaye ngo nine ariko aramutabaye nebyiri kumbe gusa ngo rero ukuntu barwana bari hasi ubundi nabo mu yihe wakibonye gusawe mbonara waretse nagapfe ariko nta kintu abaye waretse zureba ahubwo amufashe maze nta kintu amutwara ni umukino yewe wamwirukansaho ziriya nkweto ubonye bazimwicisha aba ariko yewe kandi nakandi bifunge warebye ushaka kunywa muraho ni karibu murakoze asa ni wowe ni twebwe reka sinkibasha no kuva twaranze sinumva naho nicaye muraho neza isahimba ni amahoro ni amahoro yewe nawe risa ngo rero ibyo ni ibiki bwo ibiheze ibyo ni ibiki usigaye ibyo ni ibiki cyane ehe akazi ka katadowa kanjye wenda wamufasha wenda wamufasha ibi ngibi icara ahubwo aca naho ubundi ubu ni ibi ngibi usigaye mbere hanacanaga iri ngiri rikantwara peteroli nyinshi ubu rero sinzi ukuntu nagiye mu kamuga mbona mbonye agatadowa kanjye narabuze kera ubu tutiri ntabwo urasezera agatadowa koko iwacu dusigaye tujya gutya ku rukuta ngo pya ku rukuta aribyo ngibyo nibyo byantera imitsi umva rero reka rero mbwire ibi ndakwinginze ndabitera ubuhumekero bw'umubiri mbega umuntu ntabwo ugenda neza azana ibintu bifite uburwayi iki kintu ndakwinginze ntiberata iki kintu uzakihorere uzarebe ukuntu wabwira ubuyobozi bugufashe ugire gutya ngo pya bitagira gutya ukabona hano ibyo bintu by'abanyabazungu mwazabiretse yego rero ibyo ngibyo ko bitera imitsi ndihuta ariko ubwo nihuta ndagira ngo umfashe ufashe iki ndagira ngo ugire icyo umfasha umbwirire mudugudu uzi amakuru noneho ubu mugore w'amakangaza aheruka kumutira mu nzira nihitira ndimo nigenda turahura arankubita ariko byarambabaje ntekereje ukuntu makangaza yantwariye urutoki akanezeza n'umugore wawe akamutira mu nzira reka wivunika wikurirwa wivuna umudugudu ntaheruka inama reka reka ubu ngubu yagiye mu mujyi none ngo yiboneye akazi kandi mba numva avuga yuko ngo azaza agasezera ngo no ku kazi k'ubudugudu ndabigira nte ubwo rero wikwirirwa wivuna rwose wivuga menshi rwose mva ahubwo ibyo bintu nushaka uzaza kwa makangaza ko banjujubije ndagira nte ese ubwo ngubwo ariko ubundi wazabiretse makangaza agiye bwa mbere kunkubita kuntwara urutoki namara kuntwara urutoki yantegeze umugore we wankubitira mu muhanda ibintu byo kwa makangaza ndabigira nte ngira inama rero inama nakugira nuko wabivamo ariko ubwo uzi ko kurega bivuna ibara tuze ariko waza umuntu gutwara ibintu by'amahugurwa. Yemwe yemwe. Ni karibu ni karibu. Ese ni mwebwe? Muraho muraho. Muraho muraho. Sashi. Ni karibu ni karibu ni muze muze. Wari ukinyibuka? Kubona nkwibuka. Ndabona nkwibuka udukiza n'umuntu. Twahuriye rero burya mu muhanda. Urimo urarwana na wa mukecuru. Ndavuga nti rero nkwiye kuzaza kujya gute kukureba. Umva umutima urampamaze ndabona nkwiye kuzakureba. Hanyuma tukagana kuja kugira inama. Urakoze. Kurwana mu muhanda ntibikibaho rwose. Niba ntikirwana dukwiye kumenya ijambo ry'Imana. Wowe wari uzi icyo Imana rero igushakaho? Naricaye rero Imana irambwira ati uzagenda ushaka umudamu umuganize ku ijambo ry'Imana. Nicyo cyari kinzanye. Ese ubundi umugabo wawe arahari? Basi mbaze tubiganire tugane ijambo ry'Imana nawe ahibereye. Arahari rwose. Wamundebera. Kamubarebere muzane. Munasuhuzanye. Se burya ni wowe muga? Nijye makanga. Urizanye? Ndizanye. Urakaza neza mboga zizanye. Makanga. Wowe uragenda ukabura. Ngize amahirwe rwose ndakubona. Yayibaye iminsi rwose. Reka nari mukumbuye. Mboneyeho no ku mugore wawe sinabimuzi. Mariya se ntabwo mwari muzi? Ndaje gutungurwa mubonye hano. Kuki? Nageze kumubona mu muhanda. Reka nanjye ntabwo niriwe hano, ngeze hano ubwo ngubwo uravuze ngo uranshaka nibwo nari nkihagera. Noneho ndatomboye ndashubijwe. Nizere ko noneho nzaniye ipinda ry'amafaranga ryinshi, turajiriza igihe utama amafaranga. Mva makanga. Buriya rero jewe nkikora biriya. Jye sinkiri muri urwo rwego rwawe. None narihannye. Ngo wagize ute? Narihannye. Nizere yuko rero uva aho umujyanye. Jye rwose narihannye, Imana yarambabariye ibyaha, nawe narije kukubwiriza ubu ngo yumva vuga uvuye aho. Vuga uvuye aho, njye ugomba kumpa amafaranga kandi ukampa amafaranga menshi, hashize amezi 2 nta mafaranga uranzanira. Ubushize duhura uko nakubwiye n'umukuzi yanjye ntacyo amara. Amafaranga yo mu cyaha ntacyo. Ubwo uzipura y'ino minsi amafaranga itwara. Ndabizi ariko Imana iragabura. Yo wubashye Imana nayo yakubaha. Ntabwo uzi imigisha iva rero mu gukiranuka. Umva. Ntabwo uzi imigisha iva mu gukiranuka. None ngo waruzanywe n'iki? Narinje kutuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Twihane tuve muri bya bintu, buriya bugizi bwa nabi. Tubireke. Nanjye narihana Imana yangiriye neza, wogira ngo urabona ko nkeye. Ntabwo ngifite ubwoba. Ntabwo ngifite ubwoba. Nari mpereye rero kuri we waza kuganiriza ijambo ry'Imana, ubundi ngende mbwira madamu ibyabaye byose birangiza amahoro numve ntekanye. Umva. Ntuze kunyinisha njye nta mikino ndimo. Ugomba kumpa amafaranga kuko niyo gahunda dufitanye, niyo masezerano dufitanye. Utayampa nkahita mvuga ibyawe byose. Ubwo ibyo uri kumbwira urumva ari byose? Ngo gukizwa, ndakizwa se njye nakoze iki? Umbwire mbishyire ku mugaragaro ukuntu Ivona wagiye kumuroha, ndetse reka miti mpamagara Mari. None Ariko cyakumbwira umuntu wahakubwiye. Cyakubwiye ko nta n'umuntu nabwiye. Nta muntu wabikubwiye. Nta n'umwe. Naje. Kubera ko nari ngukumbuye gusa nahise nkumenya. Umva reka nkubwire, reka njye nkwibariza ikintu buriya mbona nta muntu utagenda. Hora wambaye neza, niba ariyo mpamvu abahungu beza neza ariko nawe ubushatse wakubera iki? Umva reka nkubwire, ariko ngiye kumanza nkwibariza akantu. Jire akunda gihozo. Ngo iki? Jire akunda gihozo. Ngo iki ni ndagutunguye se? Jire ntabwo akunda gihozo. Sinzi n'impamvu mukunda arakubwiye ngo Jire akunda gihozo. Aramukunda utambeshye. Nakubeshye. Nese kubimbaje Jire amahirwe. Kubimbajije. Jire aramukunda. Abakobwa bara ubukunda Jire. Ihombe rero akunda gihozo. Ariko umva ntabwo yamuntwara nawe. Asundi reka mubaze kari agaturage mugakunda mwiki. Agaturage sinzi niba nyine isa n'umwana isa n'umukire. Ariko rero Jire aranitonda. Aritonda se imva ni igiturage. Oya ngaho reka tubyibure. Tubireke. Uwo mwana akomeje rero nuko. Wabonye hano hirya hatari amazu se ntabwo ari uw'iwacu. Se ngo hano niho gucura. Ntabwo yaruzi se. Ose ni nayo mpamvu muri se batakwitayeho bakwita kuri kwita kuri nde se nyine ntabwo ari uwacu nta waho hirya. Ubu wowe wese araranga muri iyi nzu yose. Shamana yanjye warakize pe. Fate nkawe urazajya nariye. Ariko nanjye nzaza kugusura. Nzaza kwibaza n'ukuri kw'Imana naba mbonekewe. Kubonekewe umva ni vuba rero nzaza. Waza we. Ikibazo ni ukuhamenya naho ubundi nzaza. Basi nzaza kugutora. kumutora sibyo? Nta kibazo uzaza. Umwana wa kangahe byashoboka ko ari uwa gatatu. Ariko uraho neza. Ariko rero wose abana wagira umurari. Wajye umufata asimbuka mu cyaro. Njye mufata mu byaro. Ujye umufata mu cyaro. Kandi wa mukobwa uzaba muri Rwanda. Uriya mwana ni musaza wawe. Ujye umufata umujyane. Nawe uzabyara. Kandi uzabyara koko. Sundiriri uriya ni mama wawe. Ni mama. Ese ko wari wambwiye ngo nta wundi mwana mufite uwo nguwo ni uwo. Umwana ni uwo yagiye aratoragura. Ntabwo tuvukana. Ntabwo nzi aho yamutoye. Yego. Kimeze nabi bagiye kukirwanya ibindi. Numbaza aho yamutoye. Zifite. Oya nazo dufite nazo dufite. Akamusifite. Oya nazo dufite twebwe. Yego. Sha bibi. Reka nkwizere. Nyizera. Ese kuba yaramutoye bivuze ko twaba tuzi. Yamukuye ku gasozi. Yego umubyeyi gusa agira neza. Ariko iki cyana ndacyanagira. Yego kuki se wanga musaza wawe? Ntabwo ari musaza wanjye ndakubwira ko ari we yatoye. Nakubwira ni musaza wawe. Kubwira mama wawe kuriya kuko ni bibi sibyo? Se ni bibi azambwira ngo njye arusiko ukuntu ameze. Kumufata ngiye ngo ngiye kumuzi ntabwo bishoboka. Makuru mu rugo barahari? Barahari. Karibu. Muraho. Amakuru yanyu. Ntabazi nase muturutse. Ntabwo tuzi. Nkabona amaso nabi. Nashakaga amakangaza. Washakaga amakangaza? Yari uw'amahoro se ko ntawe uhari? Uw'amahoro. Yego ntawe uhari. Namushakaga cyane. Reka data rwose ntawe uhari. Ntawe uhari. Ubwo se igihe ari buze ndamubwira ko mwamushakiraga iki ari bane bamushakaga? Namushakaga nyine. Yewe twicaranye sinakubwira muti. Mwakwicara Nicecekere mwana. Niko riri. Riri. Uyu mwana wanjye niwe n'ukuntu wamuresheje. Ugomba guhuza umwana kuko ari musaza wawe. Kandi ni wa mukobwa uzaba muri Rwanda ntakwigure. Dore nguyu. Umwana wanjye uri kuriya mezi. Kuriya mezi ashaka riri. Byashoboka kuba harimo na nyabingi. Simbizi. Asigerekeza Nese kuki se utaha? Ya ntabwo mpise ntaha. Kereka muherekeze. Shaka ntakize wigendere. Umwana wanjye. Ariko nyirangura ahabonye. Nanjye ahabonye nzagaruka pe. Sibyo se? Mubwire ko ari wa mugore wa mama. None se yari uw'amahoro? Ni uw'amahoro namushakaga cyane. Ese ndamubwira ko ari bande bamushakaga? Mubwire ko ari wa mama bakorana bizinesi. Kandi ndamushaka byihutirwa pe. Ndamushaka ndamukeneye. Yego ndamubwira nyine, ndamubwira naza kuza. Yego ndamubwira. Ndamukubwira rwose. Ubutumwa ndabusohoza. Rwose ntabwo yari yarakaye. Hehe. Papa reka nze mubwire. Mama baje none aha ngaha yasenze n'abagabo bangahe batatu. Aje none aha? Utagira icyo ukora ibyo ni kazi kawe. Yenda ndikubwiye yanasinze. Yanasinze? Yanasinze nyine. Muri izi saa mbiri? Kare yicare. Ugira icyo ukora cyakoze. Turabonana. Tuzi. Ndamubonye. Niyo mpamvu ugarutse se? Ndamubonye pe. Uramubonye neza? Ndamubonye. Yewe ndebera ko kwagarutse koko. Oya ahubwo uramubonye neza? Ndamubonye. Inka ze kurebe. Uri muri salo uko ushaka urenge kuzashihagura muziranye mute? Umugore we ni umugore urimo amafaranga wowe. Kuki? Umurimo amafaranga. Umurimo amafaranga? Ntabwo ariko ujya kwishyura amafaranga y'abandi. Ahubwo se agiye arakaye cyane. Ahubwo se wampaye amafaranga nkareba yuko hari icyo ngiye. Amafaranga azafite ayahe? Ariko se nta mafaranga naguhaye ariko se undi. Ariko se ayo mafaranga uhora uririmba n'ibibazo by'amafaranga uri muri uru rugo. Ayo mafaranga uvuga ni ayahe? Nyine mpa makeya mbe mushyiriye ubundi turaza kubivuga. Oya genda wisobanure, genda wumve icyo akubwira, njye nta mafaranga mfite. Reka nta mafaranga mfite. Ndanavuga cyane yumve. Ariko mani nzagukorera iki koko? Oya rwose. Yuko ndi. Genda umubwire yuko ntahari. Urumva? Ndikubeshe kandi uhari. Genda umubwire ko ntahari. Umubwire ko ntazaza. Kandi yakubonye. Genda umubwire gutya ariko. Umva, ahubwo ndagiye. Genda umubwire. Genda umubwire ariko. Wibeshye. Ntabwo ari we. Rwose ntabwo ari we pe. Niwe. Genda ndamuhize ndamubuze aho ubonye akatiye. Ko aciye hano ngeze hano nawe akaza. Reka ntabwo ari we rwose. Ubundi se ko yanabwiye ko azagaruka nyuma y'icyumweru. Wagira ngo azagaruka vuba aha ngaha. Reka rwose wibeshye ntabwo ari we. Ntacyo. Rwose ntabwo nkubeshye. Reka ngende. Ntukarabiza mwana wawe. Barakwanga se ngo bazakugira gute? Narakubyaye iyo byaye ikibazo irakirigatasha mwana wanjye nta kibazo. Rusatsi arakwanga ariko nakimana ko nakimana. Genda shaka amafaranga rwose. Reba igihe gishize by'amafaranga. Oya naje. Amafaranga se sinyaguhara. Yambe nicyo kintu cyanzanye. Nyine ihangane. Oya. Hari boro tumaze gucuruza. Izihe sigiye wahereye? Reba ameza ngaho arashize. Ihangane. Ntabwo mvangana. Kureba Mariya. Nari namubwiye ngo yanjyanire kuri banki uri kumva. Nisanga atarayajyana ndahita nyaguha. Ariko rwose ihangane. Tugende. Tugende rwose. Ibibazo by'amafaranga. Amafaranga arahari ugira ikibazo. Erega amafaranga arahari gusa amakangaza ikibazo cy'amafaranga cyarake. Tugende. Oya rwose ntugire ikibazo. Amafaranga ndeye Mariya atayajyanye ndahita nyaguha. Oya amafaranga ndakeneye cyane. Ngaho wicaye ndaje. Murakoze. Ndayashaka cyane. Umva rero Betty. Rwose Ntumpakanire mfite ibibazo byinshi cyane. Oya ntabwo nguhakanira. Ariko nyine nari nasize mbwiye umugore ngo ayajyane kuri konti. None se yayajyanye rero. Twageze tukayazana. Rwose reba niriwe mu kazi ubu ndananiwe ngiye gukaraba cyane. Ngiye gukaraba. Urugendo nakoze ariko. Rwose reka mubwire. Naje n'amaguru ahubwo nanga. Nyine waje n'amaguru ariko ihangane wigore. Nabuze n'icyo ntega. Imodoka zabuze abanyonzi reka data unemeye ndihanga. Wowe nimugoroba ndaranya kuryashwe. Nta kibazo se tugiye tugira. Nta kibazo wajya. Nawe ubundi ibyo gukererwa bibaho mu kazi bibaho. Ariko nanjye ibyo ureba. Oya ukuntu gahunda ziba zifashe. Ahubwo reka nguherekeze nze nkarabe ndyabe ubundi nze kubona umwanya wo kwitegura ngiye kuza kuyareba. Ntibigeze saa 11. Ntabwo rwose bihageze. Ntabwo bihageze. Hano urabona ko business zaba zihagaze. Ariko ubona ko dukora neza. Twajyaga dukora ariko none ubu ngubu harimo igihombo pe. Oya ariko ibyumweru bigera muri 3. Ariko bibaho rwose ihangane. Sinzi. Ngaho reka ngende ubwo ni mugoroba. Ngaho reka nkugeze hariya rwose ni mugoroba ndaba nabikemuye. Yego. Ndaba nabikemuye rwose. Kandi ntugire ikibazo. Oya nta kibazo nagira. Ntugire ikibazo. Ngaho genda turi kumwe rero. Yego makanga. Nimbaza amafaranga. Ngeze imana. Amafaranga. Akamuga karuta agaturo. Niko, ubu nisanga. Nanyagatweho. Ubu ni Urisangaje. Ntunyangatweho. Uyu ni umwana wanjye ntunyangatwe nikarariza umwana mbabaye. Ibaza ijoro uje. Ijoro. Ijoro se gihe. Iki nicyo gihe abagore bakarabiriza abana. Ese nananiwe gukarabya umwana wanjye. Abantu biriwe banyihaniza amatungo yonye. Ntabizi. Ngo ngira umugore naho aratahana n'abagabo muri iki gicuku. Ubundi si uwo mwana wazamushyiriye base ko ari bari. Uyu mwana ni wowe ubyaye. Jewe. We ikigo kibyara ikindi. Ntabwo mbyara ibigoryi. Ikigo kibyara ikindi uzambabarire. Bare bagabo mwashoreranye bamwe mwasangiye. Nibo jewe nicyo cyana cyane. Uretse turabona no munsi. Maze jya vuba ugera kuryama ubona ko uzinduka ujya kwiga dore burije. Neza neza amasomo burya kuyiga kugira ngo ufate neza no kubona ibitotsi uba ufite ukaryama ukasinzira neza ukabyuka ujya kwiga. Nangira ngo ni papuje gusa wowe waraza ryari mama nawe sinzi ibyiye kanjye kuryama ejo neza ibibazo birakura ndi kuryama mu buriri. Nakajya kureba umuntu ukoma nta wundi ni Makangaza rwose nta wundi nta wundi ijoro ry'iba nawe yewaga yewaga. Ubu Unisanga? Nisanga ese. Ubu nisanga. Abasinziriye bicuye bikeri byavuze biraruha none ubonye bukeye uraje. Ariko nta bagore muzagira agasuzuguro. Nge ndi umuhungu wawe. Ndi umuhungu wawe. Ubu nisanga. Nisanga. Nge ndi umuhungu wawe nicyo nkubaza. Ako gasuzuguro kawe uzakageza ryari? Kare ntiwanyimye amafaranga. Nese iki saha udafite amafaranga wowe? Ngomba kunywa kuko nicyo nkorera. Wari uyafite nyine? Ameze. Hakujya unywa unaratahe kare. Ubundi se wari uri? Nari ndyamye hano umutegereje ngo ngukingure utaha. Wari uryamye? Kugeza n'ubu nturafata umwanzuro wo gusubira mu cyumba. Ntabwo nzasubira. Njyewe igihe cyose utari gusura ngo ujye utaha kare ukaza abandi babyuka uzajya ugenda wirarane. Noneho rero reka mubwire ikintu kimwe. Ikintu kimwe. Umbwira ikintu kimwe iki? Ubu ngubu ikintu ngiye kubwira ugomba kwemera kimwe ugasubira mu cyumba cyangwa ugasohoka. Aya ntaho nzasubira najya kugasuzugwa kajya ukanyeneye. Hano se si iwanjye urahanyirukana nkande. Ngengera gasuzugwa. Hano ni iwawe ni iwanjye. Uranyirukana unyirukana mu ki? Uva twumvikane jya ntuza. Uzanyuza hasi. Riri. Naje mukanya se yuko ntaraza? Ntabwo araza. Ariko se nzabigenze gukomera mwana wawe. Ariko papa ukwiriye kugira icyo ukora. Ubu se niba ageze iki gihe ataraza. Ibaze ni ukuri saa 4 z'ijoro. None se ubundi ubwo urumva byagenda gute? Ntabwo nkeya nk'umugabo ntabwo ntacyo tumariye. Uyu munsi. Papa rwose ukwiye kumwirukana. Uyu munsi ndamwirukana. Ndamukingira ntumukingurire. Papa ntabwo ndi bubikore rwose kuko nanjye amaze kundambira. Ni ukuvuga ngo ubuzima tuzabamo ntuzagire ikibazo mwana wawe. Nta kibazo rwose uze umwirukane rwose. Uriya mwana we rwose amujyane nawe arangiza. Azamujyane aho yamubyaye. Azamujyane. Si n'iwacu. Ubundi wowe uzajya untegurira ibyo kurya ushakira ibyo kurya nanjye nzaguhahira. Nzabikora papa. Kandi na ziriya mbuto zacu uzajya uzigurisha. Ndaza nzigurisha. Sawa. Ese ubundi watetse mugaburire? Natetse nk'ibyo. Mwana wanjye. Mwana wanjye. Ntuzagire ikibazo. We wariye? Wariye n'imbuto? Uzajya ubanza urya imbuto mwana wanjye mbere yo kurya. Aho ugenda ntumukingurire. Yababa we mbega urugo rwe kuva amatazi yasinze azankubita koko. Oya ndagiye ntabwo hano nahaba ntabwo ndaje sha inganzi akayirihe mwana wanjye ndaje ndacamo urupapuro sha nandikire rwose umva ntawabyihanganira ndaje mwandikire ko nigende kandi atazanambona. Ayo munsi neza ngahe we ataye umutwe yawe tariki 25 kwa kangahe se kandi umva mu kwa gatanu kuri Makangaza. Ukaba utazongera kumbona. Oya ubu nagiye yewe nagiye maze dusiga genda tashye iwanjye kwa genda tashye iwanjye nta muntu ushobora kuvuga. Ndatashye iwanjye n'iwanjye yewe Dafroza narakize ndatashye iwanjye. Dafroza ndataha mu rugo rwanjye ntawe ushobora kumbera n'umwe. Yewe umusatsi nta ntegeka dore nawe ndanyarwambara hari yewe umusatsi ndamutegeka nta mpamvu niwe. Umusatsi Fatima ndusiga ahangaha yazarana usangaho aje cyangwa twanja twose aho duherereye naterure nigendere. Muraho. Ye ni kayinjira komeza uze. Yego. Se ni wowe ma? Muraho ribera. Ko se nta mahoro Mariya we. Wahora n'iki muraho ne. Aha, ibyo yamawe. Nibyo nyine ubona. Yeza kuza. Kera umugabo. None se byagenze gute? Gira abana. Akira mbikira. Aho ngwino wicara umbwire. Igikapura ntabwo bisanzwe ibi bintu ntabyo. Agasambi. Kanicare mutekereze cyane. Ko upakiye uruntu runini nyamukobwa ni amahoro. Reka nta mahoro ntayo. Ntayo ubona nyine ntayo. Umbwire. Ntayo. None se ngo bimeze gute? Bimeze gute kandi? Ikindi birata ko nabona ahantu mbihera. Ubu rwose ndagiye. Biranshoboye ndavuga ni kwa Makangaza ndagiye rwose ndakinze. None se uragira ngo ngujye? Ndagira ngo nyine nze twibanire. None se ngo bimeze gute? Ahora ni ikintu nyine ndahukanye ubu nari hano ngomba barire uncumbikiye n'iminsi 3 yonyine reka ko naruhuka umutwe. Ariko Mariya we ubu bya bitabo urahagurutse pe urabimusigiye Makangaza. Ariko mwaba kurangiye kubigwamo rwose. Ariko mama ariko wa mugani ntiwakwemera gupfa nta kibazo igumira. Ariko se nkubaza bya bifaranga akoze Mariya yarabijyanye byose yarabijyanye ureba ahubwo buranga byose yarabijyanye. Shaka iki? Iko wagukore. Sanga genda taka mu rugo rwanjye je ndaroza. Nge si. Ubu nisanga heko. Yewe abagabo ko twaguwe ubu nisanga. Ani wanjye. Ariko man. Ngaho shaka ibyubahiro byawe. Kwishakira umugore nk'uyu nguyu akagutesha umutwe uno munsi ndagukubita. Ndagukubita. Umva ndagukubita. Jesse gushaka wanjye cyane n'ibyawe. Nanjye wemera imyenda yanjye umwana wawe umujyana aho wamubyaye si wanjye umujyane muri abagabo wawe akira cyane sinjye gushaka cyane imyenda Irusitsi we uzabona irusitsi we ndafite umwana wanjye inganze cawe inganze bareka mama kibono wanjye mana we baratwirukanye. Ibi ni ibiki mbonye? Twirukanye se mama. Izi ni inama ubunyigisha. Izi ni inama ubunyigisha. Uzaba ni Rwanda uzabona umuntu w'umubyeyi nkaho wangiriye inama ugatambashura se ngiye nakemba. Ubona se mufite ibyo murimo mva hejuru. Ese papa we nakemba hejuru mukobwa we mva hejuru. Mama reka nigende mwana wanjye tugende uruwaso sha ngwino mwana wanjye twigendere. Mwana batwirukanye nyine twirukanye ariko nta kibazo yaramubyaye n'urusatsi wamutwa mumbyajije. Koko nuriya mukobwa byaba buriya bizaba bizima koko ntizanira umwana Imana yanyihereye nibarangizane bavuge ngo bamujyanye ku ishuri ibyo ntabwo nzabyemera pe reka nzahangana nawe mpaka ntabwo bizavamo reka yigiriye mu mujyi ntanjye ndi mu cyaro jyenyine. Elisa karame ngwino mbona icyo nkubaza. Banguka ngwino wumve nawe wumve uko mbona. Engo ngwino nkubwire. Reka umugore w'amakangaza ntumubonye agafiriti we yaje yewe ubanza ariko hatsindagiyemo ibifaranga. Si wumva se nanjye uzi urukapa zanjye sinzongera kunywa do hehe n'amazi. Yihorere ahubwo ndaje njye kumubaza neza. Maze kabizanyuka. Mama, kumba utishimye. Mama, utishimye. Ariko barakashwe na mwana w'umukobwa kuko wasanze turi kumwe. Ariko ese nkora iki byibura kugira ngo wishime? Ukora iki? Ubwo wowe urumva wowe hari uruvugiro ufite, ntawe rero ngo uri umuntu. Mbabarira niba byarakubabaje. None se koko Mari, ubu koko pe ngo mvira mu rugo niko yakubwiye? Mwapfuye iki? Yaje yasinze aza nkubita ngo nimuvire mu rugo. Reka tubyihorere. Cyakoze Mariya nkubwiye. Wihangane ubu yoyeho n'icya10. Ariko uze nyakuye hehe ko yose yayanyweraga buri munsi. Ajya mu kabari akaza bukeye. Agenda yajyanye ku mufuka we nta n'icumi. Ubundi ibikira n'icumi ni. None se nayakura hehe ko byose aba yajyanye? Kandi igihe buri gihe nicyo mpfa na Mariya. Ubwo uzamupfa ngo ugereze bya. Reka byose se ko aba yabikubise ku mufuka yabijyanye. Ubu ngubu umaze kumenya kwiteganyiriza, reba yari yaragukijije. None ngo urahaguruka, ugahaguruka gusa nta kintu. Reka ngomba kwigendera agasigara n'ibye. Nzaba numva ibyawe. Nzaba numva aho uzagarukira. Yaragiye kunyica. Reka dutegereze turebe yenda ejo cyangwa ejo bundi azaza kugucyura. Neza neza niko bimeze ariko rwose Makagaza ni mubi. Ni mubi. Kandi wowe dore ishyano mwese. Nuko ndabivuga ngo iki none? Nuko se kandi wowe ngo bigenze gute? Aremeye. Yewe. Nuko bimeze nyine. None se ngo bimeze. Murahari ko? Muraho. Nuko nyine. Nanze bwana ni umutunzi wayo. Nashi. Twagira ngo ntuzasubirayo. Nsubirayo kugira gute? Nsubirayo se nyamvunaguye ntiyanyishe. Yamvunaguye atitaye no kuri uyu mwana twabyaranye. Aha. Yamvunaguye nyamye. Yamvunaguye anyishe. Reka mfite n'uwundi mushyitsi ngaho. Injira ngo haka. Mwame nkurikije n'umwana. Reka si umwana kariya kantu Imana yiremeye gutya. Ese ni uku yimereye? Ko nguko kaba kameze. Karyamisha aha ngaha. Nuko kameze nk'aho ariko nakimana. Nuko. Elisa. Muraho. Muraho. Enda hano mwana wanjye mubwire. Noneho turabati. Noneho na daforoza yaje. Azaje kumusura. Genda uribagire wirebe. Reka. Niko bari abagore. Uzanwa n'iki se? Na wa munyamurengo wa Makangaza. Akanakumira. Wara yanandahiye ngo haba ngo n'igiceri cyacu. Urake nisubira i Kigali do. Ntago nagumana mwana wanjye. None se ubu mbirukane. Tubirukane se. Uzagumana. Inshuti zawe zose wabakuruye. Uzagumana ko nyinyi. Ndaca ndazinga do. Bye bye. Ndaguseze genda. Cyane gumane n'abantu bawe. Genda ubakire. Ibintu nzabigira gute noneho? Urugamba rw'abantu babiri nzarurwana gute? Ivona ndamukunda. Mama ntabishaka. Nzakora iki? Ariko nanjye ndi umuntu w'umugabo. Ngomba gufata umwanzuro. Ariko Jisite nubwo ndi kubona yicaye ariko ndi kubona afite ikibazo. Reka njye kumubaza icyo yabaye. Umuntu wambwiye ko ankunda nkaba mbona ahangayitse kuriya. Reka mpande njye kumubaza. Nta kibazo mfite ntacyo. Ese Justin kuki urimo gushaka kumbeshya kandi mbibona? Kandi ndi kubibona ko ufite ikibazo. Nta kibazo mfite se. Umwanya wose maze haranabonaga wihebye, ufite ibitekerezo nk'iby'umuntu utari hafi hano. Urugero ry'umuntu ari gutekereza ntabwo biterwa n'ikibazo cyonyine. Utekereza n'ibindi byazanagira umumaro ikindi gihe. Ese Justin, wambwiye ko unkunda? Ndagukunda rwose. None se umuntu ukunda hari ikintu wamuhisha? Ariko njye nta kintu naguhisha. None se ko ndi kubibona ko ufite ikibazo? Nta kibazo mfite pe. Reka mbe nkuretse ubwo wenda aho uza guhugukira ukumva ari ngombwa kubimbwira ubwo uraza kubimbwira. Gusa ndi kubibona ko ufite ikibazo. Wambwiye ko unkunda? Narabikubwiye kandi narabyemeye. Ndamuhobera. Ndashaka kumuhobera. Uguhobera? Nta kibazo. Gadaforoza we, nubabonye. Nuru nabonye. Yewe, nuko nyine. Uyu ni umwana wanjye. Ese ubu ngo mupfuye iki se? Cyaheze. Ko umugabo uri aho ngaho yangize umwana wawe. Ubwo ntabwo wabaye umusinzi Daforo. Reka da. Rahira. Cyakora akayoga ntiwakambuza. Narusatsi ntiyakambuza. Wumva se? Ariko impamvu z'uyu mwana niyo mpamvu. Wa mukobwa wanjye Riri afatanyije na se. Uyu mwana baramunyirukananye baramwanga. Ariko baramwanze. Baramwanze. Imana nta mugayo. Mbona atagira n'amaboko. None ni uko nyine Imana yabikoze. Ese twakwinuba. Gusa ubundi koko. Nuko kameze. Yewe reka nta kundi reka nze mbashakire icyo mugagura dore na ya nshuti yanjye nayo yansuye. Ari umukire. Aha nawe nuko nta kintu agikiza. Se nawe yagorwa. Reka mbashakire utwo murya ndabona bwije. Yewe akiri yegereze ibyawe. Yegereze. Aho rero nimwe muganira ndaje. Rero tuganira. Ngo tuganira ntacyo nganira nawe. Uri kuntegera mu nzu ukankubita. Sinzi ko twahurira mu rutemberero mu rwahukano we. Ahubwo se ugeze hano uti? Aho ugeze hano tuwe. Uretse ndaje. Ndaje nkwereka. Tuzabana cyanzaruhahira kingana kuriya. Hetse umwana wataye matera imwe ijwigira. Wataye amafaranga dore. Turahuye n'urutoki rwanjye. Ndakubaza insina n'umutumba wawe. Ngira kutimbura agenda. Uraba urutoki rwanjye we nakwibonye none. Cyane kibona. Umwana wanjye ndamureka kunyarire niho dusasira hose. Kunyarira kunere. Ambazanira utwo murya ndabona ubanza ngo mumaze iminsi ibiri mu nzira. Ibiri yonyine se ribera. Nikori. Elisa. Zana amazi hano dukarabye aba bantu tubarebere utwo barya dore bagora. Ego ndaje. Uzama mwayatetse. Ubwo urazi iyo umuntu yabashyizemo siro. Reka ntabwo wayateka. Ntuzi yuko iyo yagiye uhinduka umuzungu. Aya ngaya. Amazi yo kuri nyirabapfumu. Reka uyu munyamurengo wo kwa Makangaza ngo ni amazi ashyushye. Ashyushye bashyizeho ako kazakumirora. Ashyushye iyo yashyiriye. Uwo mwana ntabwo karanywe. Uyu mwana wanjye ntabwo arya. Ntabwo abasha kurya. Ngaho mwiyegeke rero mwiyegeke ubundi mbazanire twumve. Ese karaba nawe karabanze mbazanire n'umwerera. Yewe mwana wa mama ndabizi ubu nawe ntuheruka gukora ku munwa ubwo yaguhanga ndabona utunwa twarumye. Ndafuro ndaje nkuzanira amata uwo mwana wawe utanarya nze nzana agakombe umushyiriremo. Ariko rero nimba atarya bumuryamitse ubu yavuruga kuko niki gituma nzamura ukuboko. Ndamuzi n'uwanjye. Zirakamwa. Yego zirakamwa. Zirakamwa. Akira. Akira. Mbega ingugu. Nuko nyine. Nyamukobwa uriya yamuha kera. Nase yavuze ngo ntanywe amata. Ndaje nzana. Mbega ingugu mwoka nyawe. Ndaje nkuzanire umukerenye ubone uko uha uwo mwana wawe, cyangwa turamuhesha n'igikombe nta kibazo. Uhe Mukamakangaza amata. Umva akira nurangiza nyine ujye. Ndabona yananoze. Se eri jya kureba usatse ngarampima ibikombe cyangwa mu icyo ngicyo. Ngo rusatse arampima. Ninywera ikivuguto uzasange nshashagirana. Sinzasubirayo. Simbagiza abasizi bakasingiza. Giririmbira inka rata ukagira inkuru. Ikibondo cyanjye se kurya nubwo byamunaniye. Heribera uzi no kuririmba? Uzi no kuririmba? Ndabizi. Reka ngize agahinda nikomera. Uramba ngize agahinda kuko abo bagabo banyu babatetereje ariko rero nimwiture. Uriya nawe nuko. Ninde se? Uwo mukirekazi. Nawe nuko. Ubu tugiye gusangirira ku meza amwe. Nakunda. Siko ndwacyocyuranara ni ibiki? Wowe turasangira muri uwo mumuna wanjye. Koramo ese urabona wazatungwa neza. Ashobora kuyanywa akirirwa akanarara akanatanga ibiryo. Inaha rero ni uku nguku dutunzwe n'imyumbati inaha ku mayaga hano hafi ya Nyirabapfumu, urabizi ko nta kindi twirira. Kose uragira ngo bigende gute? Mutazi no gusomera se. Yangire nana nayikumbuye rwose. Nakumbati kameze uko ni wagasomeza umuntu. Nanyikumbuye rwose. Mwere akibona. Mwere kibanda cyanjye. Nuko nguko mwihangane. Rebera uwo mwana wawe. Mwana wanjye se iki? Mwana wanjye se ibyo mwana w'umunyarwanda nka nyina ko ribera. Undi mugore yaje ati. Mereza uwo mwana ni mwana. Aba yakumva. Ako bararura mwana na nyina abasohoye hanze. None ndabohereza he mugenzi wanjye? Yendera ngo bajyana ahandi hantu bajya kurira ahantu. Ubwo rero wigize umukire, uri umukire hehe? Ko twahuriye aha ngaha, n'ejo tuzahurira ahandi. Wowe uzashima ibyo bariye bikugarukiye, ushime ko hari umusaza urutse imvi. Urutoki. Ibyo bintu ni mubive. Nabizi wamenyereye bya bindi bineka by'iwanyu, reka ngushyirireho akenda kanjye. Ngaho genda nawe, ngwino nkureka aho uryamye ako kana. Gashyira aho ngaho. Gashyira aho ngaho. Yakoze amaboko. Byiza. Ntajya mbere n'urwara rwarashize. Nankubise usatsi rwaranyishe. Ewe. Ryama ejo nzashyushya utuzi kandi mbona bwije se. Wabakandakanda waka. Gahora muryama ijoro ryiza. Yego. Aho bukeye. Sabyo kandi ni ibiki? Abagona. Abarira. Daforoza. Huzuye umwana. Komeza konsa kuri iki? Uziko nigeze nsinzira. Gusinzira kwawe se ariwe bivuna, se bivuna. Huzuye umwana se. Eko ni umugore. Ushaka iki koko? Kandi sinziriye. Daforoza. Unyereshyeho. Yuko huzuye umwana wawe. Ndakwiyamye. Gira vuba. Ndakwiyamye. Aba ni abadayimoni baraye mu nzu yanjye. Dore banaboroshe nyamara aha haba abadayimoni. Hano ukuntu baraye babatumuriyeho ibyo biyorosa. Ese ko basinziriye ibintu numvaga ni ibi. Ndaje ndakurikirana ndabimenye. Umusazi koko nawe usigaye ubanza ubaha abadayimoni. Nongere niryamire nisubirira mu buriri. Daforo! Wawajije uyu mwana kuko kareka gukomeza kumuza kwese. Ese mwana uri gatuma wa mugore we. Kandi gatuma tegekera mwana cyangwa wawajije uwo mwana. Tegeka kuryama muri amashuka yawe n'ibitanda bihenze. Daforo. Twumvikane. Ntabwo umwana ushaka kumuhoza. Ntabwo uyu mwana ushaka kumuhoza. Uyu mwana ni umva. Cyangwa umwana wawe mvaga. Ndagewe cyangwa watanga gusa nyoko. Niko uri umupaka singi ushaka iki? Kuki mumaze kwisinzira? Mwebwe muraryama mukabona we n'iki cyana cyawe kirizwa. Umva. Niba mutamuhojeje musohoke mujye hanze. Musohoke mujye hanze. Musohoke mujye hanze. Yewe. Mwese ngo ni ibiki? Ngo habaye ibiki? Dore ubu sinigeze nsinzira. Daforoza n'umwana we, umwe aragona nk'impiri, undi nawe ararira ukagira ngo si ubwo ngubwo bwo byagenze gute? Sinigeze nsinzira bibaho rwose. Niyo mpamvu nagumya kumva ibijaraganya nanjye sinkamenya ibyo ari byo. Daforoza yanze guhoza umwana we, ndavuga akankubita. Mbatayera. Uyu muntu ngo nanga amashara arimo amurya, bimwe byamenyere by'abakire. Ngo amashara ni amashara.